Blog Talk Radio. Yagiterekana n'ubukombe imbaraga tubungiye gufatanira urwambo rimaho urugamba rukomerera rubanda n'itwari ndi kumwe n'imparirwa mahinya rutinywa rwo mu ngabo z'imbere umuhungu bataba ari twima yica bitwara kuri mashiga ndavuga ubukombe bw'inkiniza ruti ndabubwira rutomo ndavuga rushanga rw'amaboko urwanda tuwanye ntizahanirwa mwana rwayumba ndavuga imanzi y'amazima rubaririza ndavuga rugira intambara ku mubiri n'indi nkuru y'abahise nkayitera ntiyigenga indi ntore zerekana igihumbi dore cumu rugenzi umunega dore mugenzi wa binyagodore rwego rw'umwungera gutabara nyabusa ko n'urwa rumwe kimanzi itabara rubonera dore rubaririza n'undi dore rugira intambara ku mubiri kira uringange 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 uriya guterekana no gukunda imbaraga tubungiye gufatanya amazima ndiri barinza ndurugirigera intambara ku mubiri n'indi nkuru y'abahise nkayitera ntiyikenga indi ntore rutiyekana igihumbi ndavuga ubukombe nyamunini wa rusezera-mpunzi wasingiza wa rusimbi ndavuga umugabo rusenga w'imbaboro ndavuga uwa rugina inkataza kurekera niyo yaragwa amavuga usinga niba ashaka kurwana ageze mu nkomane za nyakarenga uze kuvuga imyaka ishema ryica ringanye n'ubukombe ry'amajuru naho mushobora ukazambara ibihingwe nahagize amashuri y'ubutambara ihindi ibere uyingaye uringaje rwayumba uringaje nyamunini uwa rusezera-mpunzi wasingiza wa rusimbura umugabo rusenga radishako ijwi rya Rwanda Freedom Movement ivugira Washington DC dufite saa 9 z'amanywa n'iminota 34 saa zi Washington DC tukagena saa 3 z'ijoro n'iminota 34 isazi Brussels
dufite kandi saa yine z'ijoro n'iminota 30 isaha z'i Kigali. N'umunsi turi kuwa mbere tariki ya 22 Gashyantare umwaka w'2021, ukaba ari wa mwanya w'ikiganiro utundi two kuri ino tariki ya 22 z'ukwa 2021, twaduhaye inyito imungu y'ikinyoma n'urwango muri politiki nyarwanda igice cya 5, aho tugira tuti zimwe mu ntwaro za FPR-DMI tugomba guhangana nazo ni ikinyoma, ubwoba, ubwicanyi, amacakubiri, gupyinagaza no guhoza ku nkeke. Uno munsi cyane cyane turibanda kuri FPR-DMI Kagame, kuko hari impfu nyinshi cyane ubona zifite inkomoko muri FPR-DMI Kagame, bityo za FPR-DMI Kayumba, za MNDCDR zinyuranye. Uyu munsi turaba tuzihoreye, tuzazigarukaho ubutaha, kuko uko mu rusyo akoma n'ingasire, ariko uno munsi turakoma urusyo, bityo turavuga kuri FPR-DMI Kagame. Muri kino kiganiro muri kumwe nanjye Joseph Ngarambe, nkaba mbashuhuje, mukaba kandi muri kumwe nk'uko bisanzwe na Jonathan Musonera wazindutse, noneho mushime yazindutse muri studio namunye mu kanya. Jonathan Musonera, reka ngo ufungure mikro, noneho usuza bari batwumva tubone uko twatangiye ikiganiro. Mikro yafunguye Jonathan. Uraho Joseph? Uriho? Mwifashe mutabo? Turashima Imana, ndabona imbeho yagabanutse gakeya. Twese na gakeya, ahubwo hano mu baturanyi turanaturanye, ngira ngo dukunze kubivuga. Twebwe ntiyanagabanutse cyane, ahubwo ubu ngubu twavuye muri za munani, munsi ya 0, tugeze muri za 17, 18 n'izuba. Mwe bimeze neza. Ariko natwe byazamutse, byari muri 12 na 3 gutyo. Namwe ntimwifashe nabi? Kereka mu majyaruguru y'iki gihugu niho haba hakonje, hariya muri za Scotland. Mu rukiga rwacyo ni abahoroshye, hagana muri za Scandinavia buriya bari, ariko uya nabo bagombe ko bagiye munsi ya 0 nk'umwe kabiri. Batandukanijwe n'inyanja, nawe ibyokotsi byabo biba bigenda ariho byerekera. Ntibari byiza nko muri kabiri hejuru ya 0 ubu ngubu. Uko nabaje muri za Finland hariya nabo bari muri kabiri, bameze neza muri kabiri hejuru ya 0. Hano bari muri 3, 2 ejo ngira ngo. Yego. Ariko haba ubwo nubwo biba bimeze gutya bakonje rwose. Cyane birumvikana. Hari n'imiyaga nayo yongera ubukonje ku batabizi, nuko aho ngaho mushobora kuba mufite 12, nawe natwe wenda tuvuge dufite nk'aho ngaho, ariko mwaba mufite imiyaga myinshi cyane, umubiri w'umuntu ukabyumva nk'aho muri zera hari, kubera umuyaga. Hari umuyaga ukomeza imbeho cyane. Yego, wasuza rero twumva kugira ngo tubone gutangira ikiganiro. Urakoze muvandimwe Joseph, nanone ngushimire kubw'iki kiganiro cyiza waduteguriye cy'utuntu n'utundi dukunze gukora kuri uyu munsi wa mbere. Ubwitange bukomeye bwo kugira ngo ibi biganiro tubashe kubikora, tubashe kugeza ku badukurikira ibitekerezo byacu n'uko tubona igihugu cyacu giteye, ibibazo birimo n'uburyo tubona byabonerwa umuti. Nkaba rero ngushimiye cyane kuri iki kiganiro gikomeye cy'imungu y'ikinyoma n'urwango muri politiki nyarwanda, ahubwo tugeze ku gice cya 5, tukaba turi bwibande cyane ku ngingo zikomeye cyane z'ubwicanyi bwa FPR-DMI nk'uko wari umaze kubivuga. Nkaba nsaba abakunzi bacu badukurikiye rero ngo baze dufatanye muri iki kiganiro, bakomeze kudufasha kuduha ibitekerezo no kudukosora ahakosamye, kandi tujye tubasabira n'imigisha ku Mana kugira ngo ijye idufasha kugira ngo tuzabashe gushyira mu bikorwa imigambi myiza yo gutabara igihugu. Murakoze Joseph. Ndagushimiye nanjye Jonathan. Reka dutangire ikiganiro imungu y'ikinyoma n'urwango muri politiki nyarwanda igice cya 5, aho turi burebe ukuntu zimwe mu ntwaro za FPR-DMI tugomba guhangana nazo
ari ikinyoma, ubwoba, ubwicanyi, amacakubiri, gukinagaza no guhoza ku nkeke. Mu gice cya mbere cy'ikiganiro nk'uko bisanzwe rero turebera hamwe muri amakuru y'ingenzi yavuzwe mu cyumweru turangije no mu ntangiriro za kino turimo, tukareba haba mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, haba mu mahanga, haba mu karere, ariko rimwe na rimwe tukavuga no ku Rwanda rwa opozisiyo. Rwanda rwa opozisiyo umunsi turuvugaho cyane, uretse ko birumvikana idamange nubwo yavuze ko atari muri opozisiyo, atari mu mashyaka, atari no mu miryango iyo ari yo yose, ibyo ari yose ikibazo cye kirebana na opozisiyo kinafatwa gutyo na FPRDM Kagame, bityo rero nacyo turi butinde mu by'ukuri. Igice cya kabiri cya kino kiganiro tureba ukuntu FPRDM Kagame ikomeje kwiyambika ubusa kubera ubutumwa bwa idamange. Jonathan rero nduva aribyo twasezeranye kugeza ku bakunzi bacu, nk'uko bisanzwe nyine turebye n'ibihuko bimeze hano mu Burayi, habaye impinduka kubera ibyuka bihumanya ikirere, habaye impinduka ikomeye cyane mu bihe ku isi. Ntakwibagirwa no kuvuga ko muri Amerika nko mu bihugu bitakunze kugira ubukonje cyane nka za Texas ubu bimeze nabi cyane, abaturage baho bafite ingorane, tukaba nyine tubihanganishije. Iyo tuvuze ibihe uko bimeze, ntawakwibagirwa iki cyago cya covid. Ntituri bugitindeho cyane, turakivuga buri munsi, ariko twibutse ko na idamange irya Mugwiza Yvonne yari yavuze ati mureke kwica abaturage, mureke kwicisha abaturage inzara, mwifotoza ngo muri murwanya covid. Mu by'ukuri abaturage bagiye kumarwa n'inzara, baricirwa mu ngo zabo, bicwa n'inzara. Jonathan ibyo twagiye tubivugaho tubyamagana, ariko uwo mwana w'umukobwa araza nyine abivuga mu magambo ye kandi avuga ibyo aruzi, yaba yakoreye n'ubushakashatsi aho ngaho ahibereye. Mu byo yazize ibyo biraho, n'ibindi bibazo byose by'u Rwanda yavuze. covid rero ntitubitindeho uyu munsi, icyo twavuga gusa nuko mu Rwanda kuva yavuga iryo jambo ahubwo wagira ngo nyine nabo bakozwe n'isoni, ubanza bajya bazigira nkeya cyane ariko ziciriritse cyane. Bahise bavuga ngo amashuri agiye gufungura, ibi bigiye kongera gukora, bityo bagabanya gatoya ibibazo by'abantu nyine bari baheze mu nzu bicirwayo n'inzara, kandi ubutegetsi bukaba bubeshya ko ngo bugerageza kugoboka muri bo batishoboye, bubeshya mu by'ukuri ibyo nyine Madame Idamange yamaganye, ariko natwe twari dusanzwe tubyamagana. Ikindi umuntu yavuga mu byabaye muri kino cyumweru ni urubanza rwa Rusesabagina. Ubona nyine yaburanye rwagiye imuzi, aho nyine bigaragara yuko gahunda yo kugira ngo ahangane n'uwari umwungirije ari we Sankara, uriya twahoranye muri RNC, Nsabimana Karikite uzwi ku izina rya Sankara. Ibyo bashoboye no kugeraho, dore ko nyine babaye nk'abahangana, ariko nyine ibyo ni ibisanzwe, ni kwa kundi nyine byo guteranya n'amacakubiri biba bisanzwe nyine muri ya leta y'agatsiko ya FPRDM. Bukomeze kwamagana, ntacyo turi butindeho kundi. Nuko nyine Rusesabagina avuze ati ntimwari mukwiye kumburanishiriza aha ngaha, ndi umunyamahanga, mfite nationalite y'amahanga. Noneho ikindi Jonathan, mbese wabonye ko urubanza barwerekanye rwose, buri wese akarukurikira. Igitutu ubanza gikora Jonathan, igitutu cy'amahanga ubanza kiriho gikora gatoya, nubwo nyine ari barube bariya abantu, ariko wabonye ko urukiko rwarafunguye imiryango, abantu tubasha gukurikira direct ibintu byose, harimo n'abanyamahanga, barimo ambasaderi wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'abandi n'ababirigi n'abandi. Biriya bintu nabyo ntabwo byagutangaje cyane, ijambo ni ryawe aho ngaho urubanza rwa Rusesabagina. Urakoze muvandimwe Joseph. Erega ntabwo Joseph iriya leta ya FPRDM Kagame izaguma
gupfuka ibintu byose kugira ngo bihere. Bafite ubwoba kuko urabona iyo ubona abanyarwanda batinyuka kuvuga ibyo twari dusanzwe tuvugira hanze, noneho bakabivugira imbere mu gihugu, kandi noneho ukaba ureba n'amahanga nyine yarahagurukiye kwereka FPR-DMI Kagame ko imikorere yabo ari ukwica, ari ukurigisa, ari ugufungira abantu ahantu hatagaragara, hatazwi, guhonyora uburenganzira bw'ikiremwamuntu, gutoteza abanyamakuru, mbega mu by'ukuri ko uburenganzira bw'ikiremwamuntu mu Rwanda butubahirizwa, ukabona bivugwa n'ibi bihugu by'ibihangange ubundi byari bisanzwe nyine bikingira ikibaba Kagame, birimo Abanyamerika, birimo Abongereza, birimo ibi bihugu byo bigize umuryango w'Uburayi. Ibyo byose ni igitutu gikomeye kirimo kigaragara rero, cyerekana ko noneho batangiye no kugira ubwoba ubwo batinyuka no gufata urubanza nka ruriya, kubera ko rutanaboroheye cyane, kuko baraburanisha umuntu bashimuse bamukuye mu bihugu by'Abarabu, nk'uko bashimuse na Sankara bamukura mu birwa. Urumva rero iri shimuta ryabo rigera hanze. Uribuka ko bagerageje hano kuza kutwica mu gihe cyanjye na ba Rene muri 2011, muzi ibyo bakoze muri South Africa, n'ubu turi buze kuvugaho bishe umuvandimwe wacu umwe bari muri South Africa, wari muri opposition. Ibi byose ni ibintu bimaze kurenga amahanga, ko ntibazagoma bapfuki bakingiye ikibaba umwicanyi urenga imbibi akajya no kwica mu bihugu byo hanze. Aha rero ni ubwa mbere nanjye nabonye bafungura urubanza kuriya, ku buryo buri wese ashobora kurukurikira nk'uko twabibonye. Ibyo rero bikaba ari imbaraga zitoroshye, ari pressure ikomeye cyane ibi bihugu byari bimushyigikiye byamaze kumushyiraho mu bigaragara mu by'ukuri. Urakoze cyane Jonathan. Tuvuze nyine iyo pressure, tuvuze icyo gitutu bamaze iminsi bashyirwaho, koko bigaragara yuko nubwo bigize nyine bakabutindi, haho bigera bakagira ubwoba, bakavuga bati imfashanyo zizareka kuza, bityo tugaragare. Tukiri kuri icyo kibazo cya pressure yabaye, wanayivuze cyane, nyine igitutu gikomeye cyane cyavuye mu muryango w'abibumbye muri iriya komisiyo y'i Geneve nyine igenzura imyifatire y'ibihugu bigize umuryango w'abibumbye, imyifatire yabyo mu byerekeranye n'uburenganzira bwa kiremwamuntu. Ntibabuze no kumwibutsa bati Kizito wapfuye ku buryo budasobanutse, naho ankete twabasabye gukora nta kirakorwa, hakwiye gukorwa ankete igakorwa kandi n'abantu bigenga. Urumva ko icyo gitutu rero kibariho, harimo n'urupfu rwa Kizito, urupfu nyine rwibutswe ejo bundi tariki ya 17 z'ukwa kabiri 2021. Dushimire abantu bose nyine bibutse iyo ntwari Kizito Mihigo, uwo muziranenge rwose, umuntu wakundaga Imana, wakundaga abantu, ariko ziriya mpyisi zikamuhotora. Ibyo nabyo ikintu umuntu yabivugaho ni uko abavuga ko nyine bakunze Kizito biyumva mu murage we. Ese Jonathan, ni byiza rwose. Kizito ni nk'izuba, Kizito ni nk'imvura, ni ibintu nyine by'ubuzima. Buri wese nta mpamvu zo kutamwiyumvamo, ariko se inama umuntu yakwiye kubagira ntikwari ukuvuga tuti mbese mwamwiganya ahubwo mukaba nkawe, bityo mukava mu burozi bwa ideoloji za MNDCDR, mukava mu burozi bwa ideoloji za FPR-DMI Kayumba n'ibintu by'ibyo. Urabivuga iki Jonathan? Yes, nibyo, kubera ko
urupfu rwa Kizito ni urupfu rwakoze ku mitima ya buri wese. Mu by'ukuri Kizito nta mwanzi yagiraga, yari umuntu uri aho wiririmbira indirimbo z'Imana, ufasha imfubyi, ufasha abapfakazi, kugerageza kunga abanyarwanda uko bari mu moko yabo kubw'ibibazo byabayeho byagize ingaruka za jenoside. Ibyo rero Kizito nibyo yazize. Nkaba rero nk'uko wari ubinsabye, nasaba rwose abari bafite izo ideoloji zicyubakiye ku rwango rushingiye ku bwoko, rushingiye ku turere, ndavuga urwango ruhoraho rufite amateka akomeye. Dukunze kwibanda cyane ku rwango ruba hagati y'abahutu n'abatutsi, ariko tukibagirira urwango ruba hagati y'abatutsi ubwabo n'abahutu ubwabo, kuko urwango rw'abatutsi ubwabo turuhera mu gihe cya Rucuncu hagati y'Abega n'Abanyiginya, byagaruka bikaza mu gihe cya Habyarimana hakaba urwango rw'abahutu b'Abakiga n'urw'abahutu b'Abanyenduga. Urwo rwango rwananiranye gushira, n'uyu munsi wa none ubibona na hano hanze mu bita ko ari opozisiyo bacyuzuye urwo rwango. Ibyo rero Kizito nibyo yarwanyaga, ni nabyo yazize, kurwanya ibyo bintu biteye bityo. Aba rero abumva ko bakwiye gukurikira Kizito bakwiye kugira ikirenge mu butumwa yatanze no mu rupfu rwa Kizito icyo yazize, bikabaha guhindura imitekerereze. Iyo mikorere ya FPR-DMI yaba ari iya Kagame yaba ari iya Kayumba, izo za MRND-CDR zigifite ingengabitekerezo y'urwango rushingiye ku bwoko n'akarere, ibyo bintu bakabireka kuko ntacyo bizabamarira. Nibyo turi buze no kugarukaho uyu mubyeyi Idamange Iryamugwiza Yvonne azize, afungiwe azira ibitekerezo byo kugaragaza ibitagenda. Ibyo twavugiraga hanze we yarabitinyutse arabivuga. Nibyo Kizito yazize, nibyo turi buze kugarukaho no kuri uyu mwana w'umusore waburiwe irengero w'umusizi w'umuhanzi ukomeye cyane Bahati Innocent. Ibi rero abanyarwanda muri rusange bose dukwiye guhaguruka iki kintu tukagiharanira cyo guhora tugerageza kwishyira mu mwanya wundi no kubaka urukundo n'amahoro atabuza uburenganzira mugenzi we. Bikaba ari byo byadufasha muri uru rugendo, tukabasha gutsinda ikibi icyo ari cyo cyose aho cyaba gituruka, yaba ari muri iyo mitwe iteye ityo. Murakoze Joseph. urakoze cyane Jonathan. Hagati aho ngaho tutaragera kuri Idamange bya nyirizina nyine nk'uko twabivuze, hari impfu zikomeje zibabaje. Hari urupfu rw'umwe mu bayobozi ba RNC muri Afurika y'Epfo, ariwe Abdallah Seif Bamporiki. Ejo yarishwe bamurashishije imbunda, iyi ngiyi nyine bashyizeho kamwe gatuma imbunda idasakuza. Uko bavuga urupfu rwe hirya no hino, bavuga ko ngo ndetse ku cyumweru, nduba ku cyumweru, kuwa gatandatu tariki ya 20 ngo yari Johannesburg nyine ngo bariho bibuka Patrick Karegeya, bibuka urupfu rwa Patrick Karegeya. None haza gutaha nyine asubiriwe aho atuye mu mujyi wa Cape Town. Aho ngaho nyine ngo hageze ngo yari afite iduka nyine ricuruza ibintu by'ibikoresho. Umuntu amuhamagara ati nzanira icyo gikoresho kinzanire mu modoka, ngo ajyana n'imodoka nyine ajyana icyo gikoresho, ariko ngo afata n'umuntu umuherekeza kuko ngo yumvaga wenda ngo yaba afite amakenga. Noneho bageze aho ngaho uwo muntu wamuhamagaye yababwiye ngo araza yinyabye ahantu, amaze kwiyebya ahantu aho kugira ngo agaruke afate icyo gikoresho bamugemuriye, ngo haza abantu babiri bafite imbunda nyine baramurasa. Uwo nguwo wari wamuherekeje ngo arirukanka, we baramurasa nyine ngo
bakuramo bafata ibyangombwa byo bafata na portemone icyo bita ikofi portemone noneho bakuramo amafaranga ngo barayijyana ubanza hari n'ibindi bajyanye ubanza ngo n'imodoka bayijyanye niba nasomye neza nuko Jonathan rero baravuga bati abamwishe ntibaramenyekana aba ari bo, niba ari amabanda asanzwe cyangwa se niba ari Kigali gusa ayo mabanda asanzwe kwica ku manywa y'ihangu kuko hari mu kagoroba hakiri ku manywa ariko ka saa kumi banza hariya muri Afurika y'Epfo ku manywa y'ihangu umuntu akica undi akoresheje imbunda idasakuza kwari ukwibasiye imodoka kwari ibiki, ni ibintu nyine umuntu arakibaza ariko hari n'igihe abantu bashobora kuza nka kuriya muri bya bintu by'ubwoba bimwe twavuze byo gutera ubwoba noneho na crime politique ni ukuvuga ubwicanyi bwa politike bakagerageza kugira nk'aho ari ubwicanyi busanzwe bw'ibisambo. Ibyo bintu ntibikunze kubaho kwa kuntu nyine iriya ngoma ikunze gukora, hari ibintu byinshi byagomba gutuma umuntu abikeka. Mbere y'ibyo rero hari no mu karere nako tubijyanire rimwe urupfu rwa ambasaderi w'Ubutaliyani Kinshasa wishwe n'umunsi arashwe mu nkengero za Goma rwose ku birometero 10 ngo by'umujyi wa Goma muri parike y'ibirunga, Parc de Virunga cyangwa Virunga Park mu Cyongereza, akahicirwa n'umusirikare wari umuherekeje w'Umutaliyani, umwambasaderi mutoya rwose w'imyaka 43 usize imfubyi abana 3 n'umugore birumvikana, ngo yaguye ku bitaro nyine yazize ibikomere kuko bari bamurashe mu nda. Abo bose nyine ni za Kinshasa cyangwa bati turacyashakisha abakoze ibyo bikorwa by'ubwicanyi abari bo. Gusa rero aho hantu hateraniye imitwe myinshi yitwaje intwaro, hakaba hari nyine n'iyo MONUSCO niyo yari inamutwaye. MONUSCO yongeye ari muri konvo ya UNESCO wagiye ahantu za Rucuro, uwo mwambasaderi n'abandi. Aho hantu rero ni isibaniro ryatewe n'ikinizo za FPRDMI n'abandi nk'abo ngabo, ndetse zikina hari mu by'ukuri. Umuntu akaba yakwibaza ati ese ko bihutiye muri za rushyashya zabo hariya kuvuga ngo ni za FDL na Rudurunana, mu gihe na za Kongo zitarabivuga na za ONU zitarabivuga ati ni FDL na Rudurunana. None baba bari bo, dore ko hari igihe bigeze no kwica abaturiste b'Abanyamerika, bamara kubica noneho bagafata abantu bo muri za FDL bakabagemurira Amerika bati ngaba abantu bishe abaturiste banyu. Bamara kuhagera noneho Abanyamerika bakababuranya nyine nk'uko bo bagira inkiko nyankiko, n'abandi bakavuga bati baradutorotiriye badukoreye iyicarubozo, none turabyemera ngo turebe ko twabava mu nzara twaba dukize ibyo yicarubozo. Umujije kuko arebye asanga n'ibyo bakorewe iyicarubozo bemera ibyaha batakoze, mu by'ukuri babikoze nyine bahari ari bo FPRDMI Kagame, ariko ibintu byabayeho ngaho. Umuntu rero akaba yakwibaza ati ese ko bitanguranwa bakavuga ko ari FDL na Rudurunana ngo babisha abo bantu, mu gihe nta n'umwe wundi wari wavuga ibyo ngibyo aho ngaho, ni kwaba kwa kwitanguranwa. Iki kintu cyo gucura imigambi buri gihe yo guhoza kariya karere ku nkeke si ibisanzwe bikorwa na FPRDMI Kagame. Jonathan, urakoze muvandimwe Joseph. Twari tukivuga uru rupfu rw'uyu muvandimwe wari umuyobozi, umwe mu bayobozi ba RNC, Abdallah Bamporiki. Ku kibazo cye rwose nta muntu washidikanya ko atari Kigali yakoze aya mahano, kuko si ubwa mbere iyakoze. Uribuka ko barashe Kayumba, uribuka ko
bishe Patrick Karegeya, uribuka ko bishe undi musore nawe wari umusirikare muri FPR, nibagiwe izina rye, banza ari no mu mwaka ushize ahari. inkuru nziza. Yes. Ibi rero nta gitangaza kirimo, ubu bwicanyi turabumenyereye bwa FPR DMI Kagame igenda ikorera hirya no hino mu bihugu hanze. Ikindi wari ugarutseho, wavugaga ku rupfu rw'uyu mwambasaderi w'umutaliyani. Ikintu gisekeje kubona Kigali cyangwa se DMI isimbuka, kuko Rushyashya ni DMI, ni ikinyamakuru cyabo, isimbuka igahita ivuga ngo ni FDLR na RUD bamwishe. Ni ukuvuga ko ubwo babifiteho amakuru, ahubwo ngira ngo amahanga yagakwiye kubabaza, cyangwa se ubutaliyani kubabaza, kuko bazi impamvu babitangaje. Bo bashobora kwibwira ko ari ukuyobya uburari ngo bitabazaho, ariko nanone bibagije ko niba watanze amakuru y'uko uzi abantu bishe uyu mwambasaderi, bazababaza bakabitangaho amakuru. Ariko iki ni igihamya cy'uko niko basanzwe bakora, barica bagatanguranwa kuvuga ngo ibi byakozwe n'aba, nk'uko babikoze nyine igihe hicwa aba mukerarugendo b'abanyamerika, kugeza aho bafatira abantu babeshyera ko aribo babishe, bakabatwara mu nkiko za Amerika, inkiko za Amerika zikabakuraho icyaha, bigaragara ko ari abere. Ibi rero nabyo ntibitangaje rwose, ejo uzasanga bizanabafata, kuko mpamya ko ibi byo kwica uyu mwambasaderi ntabwo mpamya ko bizabagwa amahoro. Wenda bashobora kwibwira ngo bagiye kubishyira kuri Kongo, bagiye kubishyira kuri FDLR n'iyo mitwe yindi iri mu mashyamba hariya, ngo basaba amahanga ngo nka bimwe ubushize bagiye bakora kugira ngo bajye mu mashyamba ya Kongo kwica impunzi z'abanyarwanda ziriyo. Iki rero ni ikintu gikomeye cyane, kuko FPR DMI Kagame igeze ahantu hari indimuka, irakora ibintu ubona bidafite mu by'ukuri umurongo, ariko ubundi niko isanzwe. Ahubwo nuko abayikingiraga ikibaba ubu noneho bamaze kugenda banukirwa n'ibyo bikorwa yari asanzwe akora, bakaba babona ko amaherezo bazabishyira hanze nyine uko arushaho kugenda abikora yanduranya. Bikaba rero bigiye kugira ingaruka zikomeye cyane no ku Rwanda ndetse no mu karere. Murakoze. Murakoze cyane Jonathan. None reka dutangire igice cya kabiri. Twahaye ino nyito FPR DMI Kagame ikomeje kwiyambika ubusa kubera ubutumwa bwa idamange. Ushize ku itariki ya 16 z'ukwa kabiri 2021, hashize iminsi 6 gusa, twatambukije ikiganiro twise idamange yatanze ubutumwa bukomeye Rwanda Truth Commission yabwakiriye ite. Jonathan, muri icyo kiganiro wari urimo nk'umuyobozi wa executive ya Rwanda Truth Commission, harimo na Dr. Theogene Rudasingwa nk'umunyamabanga wayo, ndetse na Nkiko Nsengimana nk'umukuru w'inama y'ubuyobozi bwayo. Mwese mwatanze ibitekerezo byanyu ko tubona nyine buriya butumwa bukomeye bwa idamange, twamushyigikiye tutivuye inyuma, tunareba nyine ibyo ariho akorerwa turanabyamagana, kuko ubutumwa bwa nyuma yatanze butanze ku itariki ya 15, agatsiko gahita nyine kamugabaho ibitero ndetse bashaka kumwica ngo bamurigise, ariko avuza induru bageza ngaho ya polisi nayo yabicanye iraza iramufata, iramujyana ijya kumubika. Ubu ngubu n'ubu aracyavugwa, hari abamushyigikira, tubishime abamushyigikira, ariko bajye banakurikiza mu by'ukuri nk'uko twabivuze kuri Kizito, banakurikiza mesaje za idamange,
zivuga ko ubunyarwanda aricyo kigomba gushyirwa imbere n'ubumuntu, bikaba ari byo bishyirwa imbere rwose, byiza cyane kumushyigikira, ariko atari ukuvuga ngo turamushyigikiye ngo kuko nyine abatutsi bari basubiranamo, kuko harimo abatekereza gutyo Jonathan, ahubwo abatutsi ntibasigaranemo tubusubiremo twebwe ba MNDCD cyangwa ba FPDMI Kayumba. Ibyo byose rero tuba tugomba kubyamagana, tukavuga tuti niba uvuze uti Damange aranyuze, ibyo avuga wibifata ukundi ngo ubijyane aho bitari. Reka rero turebe ababijyanye aho bitari ku mugaragaro, ari bo FPDMI Kagame, binyuze mu kinyamakuru cyayo Rushyashya. Reka yakoze inyandiko Rushyashya yakoze inyandiko rwose ku itariki ya 15 wa munsi bamufasha, kora inyandiko yo kuvuga ngo amateka ngo ye bashaka kwerekana ko ngo atari umututsi kazi, ari umuhutukazi. Turaza kwigarukaho umuntu wese nyine w'umucikacumu cyangwa umututsi, kuko nabonye n'abandi babikorera batangira kuvuga ngo kuko ari abahutu nk'abitwa ba Gatanazi, bavuga bati uyu yavuye hanze, ari mu batutsi bavuye hanze nyine nyuma ya jenoside, ariko kuko nyine na Karasira nawe bamushakiye ko ngo ari umwana wa Karamira. Wa Karamira ni uwande? Bavuze ngo ni uwa Karamira, wa Bucyana, nta base batamuhaye. Ibyo byose bagenda bafata nyine umututsi batishimiye, ubuze amabi yabo, batuye n'umuhutu, bagatangira bagakora propaganda Jonathan. Bose barabibakoreye. Reka rero turebe uko banyuze muri Rushyashya babikoreye Damange. Reka twumve ino audio, ni audio ndende ya hafi y'iminota 8 n'amasegonda 45, ariko ni ngomba kuyumva tukagira icyo tuyivugaho. Reka nze nyishyireho Jonathan uretse gatoya. Rushyashya News. Reka tubasuhuze mwese nshuti banywanyi basomyi beza b'ikinyamakuru Rushyashya News. Menya ukuri, amateka n'imiterere ya Damange Iryamugwiza Yvonne. Damange Iryamugwiza Yvonne ni mwene Binego Stefano na Mukansigaye. Binego akaba mwene Semutwa na Nyirahene Catherine. Bari batuye mu karere ka Kamonyi, umurenge wa Rugarika, akagari ka Masaka, umudugudu wa Kimondo. Semutwa yageze ku Rugarika aturutse mu Rutobwe mu karere ka Muhanga, ariko inkomoko ye ikaba ari mu karere ka Nyanza, ari naho yavuye aza mu Rutobwe. Semutwa yari umugaragu w'umutware Muberuka, akanamukurikira aho agiye gutwara hose, ari nako yageze aha hose havuzwe haruguru. Semutwa yari afite abana abakurikira: Binego Stefano, Mukaruwagadera, Nyirabagenzi Christiane na Mukaruziga Kirimensiya. Hari undi mwana warezwe kwa Semutwa witwaga Twagirayezu Jean Marie Vianney, yari abereye se wabo. Aba bose baracyariho uretse Binego na Twagirayezu bapfuye mbere ya jenoside. Imibereho ya Binego Stefano. Binego Stefano yabanje gushakana na Mukagasana wari mushiki wa Byabarusara Rusiyani, wari umuparemere ukomeye cyane muri kariya gace, wanabaye umupolisi wa komine nyuma za kuba konseye. Uyu mugore babyaranye abana babiri, aribo Pelagia na Munyabarenzi. Munyabarenzi rero amaze kuba umusore yaje gupfa. Bivuga ko yishwe n'abantu bamutegeye mu nzira, bikavuga ko yabaragambaniwe na bashiki be b'umugore muto ari we Mukansigaye. Ariko uwo bavuga cyane ko ari we waba yarabikoze ni Kayisinga Francine. Nyuma Mukagasana yaje gutandukana na Binego, ashaka undi mugore ari we Mukansigaye. Binego na Mukansigaye bari bafitanye abana 5 byemewe n'amategeko, ariko mu by'ukuri bikaba bizwi neza ko babyaranye babiri gusa. Ubwa mbere babyaranye Kayisinga Francine bataramukurikiza, Binego atotezwa bikomeye na musaza w'umugore wa mbere Rusiyani Byabarusara, bimutera guhungira muri Kongo. Akimara guhunga, umugore we Mukansigaye yasubiye iwabo i Nyanza. Agezeyo yabyariye abandi bana b'abakobwa 3 aribo Annonciata, Alexia na Rose. Binego agarutse avuye mu buhungiro ku butegetsi bwa Habyarimana Juvenal, yarafashwe afungirwa i Muhanga hari igitaramo. Igihe gito bamubaza icyo yari yarahuze, asobanura ko ari umutekano muke yaterwaga na Rusiyani Byabarusara, ararekurwa. Ageze iwe yagaruye umugore we Mukansigaye, agarukana n'abana bose harimo nabo yabyariye iwabo. Umugabo arabakira, arabarera, abagira be.
nyuma yaho babyaranye undi mwana umwe ariwe Idamange Iryamugwiza Ayivona ari nawe uvugwa muri iyi nkuru, dore ko ari nawe wabaye bucura. Binego n'umugore baje gupfa mbere ya jenoside bazize urupfu rusanzwe rw'ikirago, ariko basiga abana babo ari bakuru kuko harimo abari barashatse. Nyuma yo kubura ababyeyi babo, abana bagumye mu nzu yabo, jenoside isanga ariho bari. Ntabwo bahizwe nk'abatutsi, ariko kubera imyitwarire n'amateka y'uyu muryango baje gusenyerwa badahari kuko bagize ubwoba bahungira ku muntu w'inshuti yabo wari interahamwe witwa Rushogoro Jean Damascene, uretse umwe muri bo wahungiye ahandi ariwe Alexia yaje kugira ibibazo interahamwe zimusambanya ku gahato. Abavandimwe be aho bari kwa Rushogoro barabimenya, bumvikana Rushogoro ajya kumuzana aho yari ari amuzaniwe. Jenoside irangiye abo bavandimwe ba Alexia bituye Rushogoro gushakana na Alexia amubera umugore. Hashize igihe kitari kinini cyane rwose, Alexia yaje kurwara cyane biturutse ku ngaruka z'ibyamubayeho muri jenoside, bimuviramo urupfu, apfana n'inda ikiri ntoya. Amaze gupfa, Rushogoro yahise ashakana na murumuna we Anonsiyata wari waraje kurwaza mukuru we, ntibabyarana. Bigeze aho baratandukana, Rushogoro ashaka undi mugore. Ese n'icyo abaturage bavuga kuko umuryango wa Binego warahizwe cyangwa ntuhigwe mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi? Nk'uko byavuzwe haruguru, ise wa Binego yari umuhutu w'umugaragu w'umutware Muberuka. Ibi byatumye akomeza kwisanisha n'abo kwa sebuja kugeza no mu gihe cya jenoside. Abo mu muryango we bari barakomeje kwitandukanya n'imitekerereze ndetse n'imigirire y'abandi bahutu. Ibi byatumye bamwe mu bana be bashaka mu miryango y'abatutsi. Abo bakaba ari Kayisinga washakanye n'umututsi imbere ya jenoside, bakaza gutandukana agashaka umuhutu nyuma ya jenoside. Undi ni Pelagia washakanye n'umututsi mbere ya jenoside, bakabyarana abana 8. Abo bose hamwe na se bakaba barishwe muri jenoside, hagasigara nyina gusa. Nyuma ya jenoside yibyariye abandi bana 2 ababyaranye n'umuhutu, akaba ari nabo afite gusa. Uyu Pelagia kandi ntiyigeze abana n'abavandimwe be bavukana kuri se kubera ko batamwiyumvagamo, bituma arererwa kwa sekuru ari we Semutwa kugeza ashyingirwa. Ariko n'ubu avuga ko batagirana ubumwe nk'abavandimwe, uretse Idamange wajyaga amunyuraho akamusuhuza iyo yabagaje ku isambu yabo aho bavuka kuko undi atuye hafi yaho. Ariko nawe yaje kugera harabireka, yanaza ku isambu ntamusure. Pelagia avuga ko nyuma ya jenoside yabasabye ko bakunga ubumwe bakabana nk'abavandimwe kuko yabonaga asigaye wenyine, bamaze kumwicira abana n'umugabo. Abavandimwe be barabyanga, akomeza kuba wenyine kugeza ubu. Ni ibihe byihariye ku miterere n'imibereho ya Idamange Iryamugwiza Ayivona? Idamange ni muto mu bavandimwe be. Yagize amahirwe yo kwiga amashuri yisumbuye Ikansi na Musambira muri Ekoze na kaminuza afashwe na Farge. Nyuma yo kurangiza kwiga nta kazi kazwi yakoze uretse ibiraka yakoze igihe gito muri Minagri. Idamange yashakanye n'umugabo witwa Mabumba Faustin ukomoka Ikaduha mu karere ka Nyamagabe mu cyahoze ari Gikongoro. Nyuma yo kubyarana abana 4 baje gutandukana. Ubuzima bumunaniye, Idamange ajya kuba igihe gito na mukuru we Kayisinga utuye Gikondo. Idamange yaje kujya kwikodeshereza atura Kabeza, ari nawe bivuga ko yatangiriye imico mibi yo gushakisha amafaranga akoresheje uburayi, ubwambuzi n'ibindi nko kugambana. Bimaze kumenyekana ko Ingabire Victoire Umuhoza yasuraga Idamange aho yari atuye Kabeza mu rwego rwo kuyobya uburari, byatumye yimukira Kimironko mu nzu ihenze ya etage, bivuga ko ikodeshwa amafaranga arenze miliyoni 1 y'amanyarwanda, akanarihira abana be 4 mu mashuri ahenze kandi nta kazi kazwi afite cyangwa ubundi bucuruzi akora buzwi. Idamange kandi yagaragaye mu bikorwa bigayitse bisebya umuryango avukamo nko kwambura isambu n'inzu umuvandimwe we no kwica inka ya mukuru we Anonsiyata yitwaje ko batavukana kuri se. Idamange yakomeje kurangwa n'amagambo akomeretsa uyu mukuru we, aho yamubwiye ko umunani akwiriye iwaba ari isanduka azamushyinguramo kuko atigeze abyara. Mu buriganya yakoreye mwene nyina badahuje se harimo no kugurisha inzu yari yarubakiwe iwabo ku isambu n'umushinga wa Akoro Rwanda, aho kuba yarubatswe na Farge nk'uko bivugwa. Muri iri rari rya Idamange ryo gushaka amafaranga cyane, yaje kwihuza n'abari ku isonga mu kurwanya leta barimo Ingabire Victoire Umuhoza, bakavuga ko bizwi ko yamusuraga ndetse Idamange agashaka abantu ahuza na Ingabire. Mbere gato yo gushyira ahagaragara amagambo asebya igihugu harimo n'apfobya jenoside yakorewe abatutsi, uyu mugore Idamange yagiye kwa mukuru we Kayisinga ari kumwe n'umuvugabutumwa witwa Pastor Mutabazi, abwira mukuru we ko yaraje kumusezeraho ko mu minsi mike hari akantu agiye gukora kandi ko azakabona bidatinze.
ntiyagira andi makuru amuha. Nyuma y'icyumweru nibwo Idamange yasohoye video ze ayiha umwe mu nshuti ze, amutuma kuyumvisha mukuru we nk'uko yari yabimusezeranyije ko agiye gukora akantu. Kayisinga nk'uko ari we basangiye ababyeyi be bombi niwe bumvikana, bityo nyuma yo kubona ibi bikorwa bibi bya murumuna we ashishikariza abaziranye nabo haba i Kigali n'iwabo kwivuko kudatanga amakuru nyayo mu itangazamakuru no mu buyobozi. Aya makuru yatanzwe n'abantu batandukanye barimo n'abaturanyi b'uyu muryango kuva kera, bamwe bakaba bari no mu nzego za Ibuka yaho. Ni abantu bakuze mu myaka bazi neza amateka ya Idamange Iryamugwiza Yvonne n'umuryango we. burya koko ntawunanira umushuka ananira umuhana. Rushyashya izakomeza kubahanura nubwo ngo umutima muhanano utuzura igituza. Ngiyi inkuru y'uyu munsi, amahoro n'amahirwe, impagarike n'ubugingo. Tubibutsa gukora subscribe, share ndetse na like. Ciao. Rushyashya News. Jonathan, wumvise iryo shyano Rushyashya kangura y'ubu mu by'ukuri, ikinyamakuru cya DMI cya FPR DMI, wumvise nyine kuri iyo tariki ya 15 umunsi bamufasheho nyine ukuntu mu kanya gato uzi ko ayo makasete ye nako ayo ma YouTube ye yayatangiye ku itariki ya 31 z'ukwa mbere. Urumva mu byumweru bibiri gusa bamukoreye iyo dosiye yo kumwangiza mu byumweru bibiri gusa kandi kumwangiza n'ubwo ko ari umuhutu. Mu yandi magambo nyine urumva bavuga ngo mu by'amoko ngo byavuyeho ngo byahoze ari bya MNDCD, ariko tuyu muntu mubi wese aba ari umuhutu. Jonathan, bagerageje no kumuhombanya isura ngo mu maso ye hashya nyine cya gishusho cy'abahutu cyanakundwaga na MNDCD nyine, kuko wabaga afite ishusho itari nka bene ibyo bihombanye, nawe bavuga ko ari umututsi bakamwicira kuri za bariyeri. Urumva kariya gatsiko ko tuvuga ko ari ishyano, ari uburozi nyine, nk'uko nyine tudahwema kwamagana n'akandi gatsiko k'akazi Jenoside kakoze amahano muri za 90. Ni bamwe bose Jonathan. Ibyo rero bamukoreye kuri iyo tariki ya 15 nyine nk'uko tumaze kubyumva, biri no mu nyandiko. Iyo ni audio nyine bashyize kuri YouTube, ariko biri no mu nyandiko. N'inyandiko nyine bashyizeho kuri iyo tariki ya 15 neza ivuga gutyo, kuko uwivuga arasoma iyo nyandiko. Mbere yaho icyumweru imbere yaho ku tariki ya 8 n'uvu hashize gusa icyumweru kimwe gusa atangiye gusohora za audio kuri YouTube, nako ni za video kuri YouTube. Naho baramwanzamye. Ikinyamakuru Igihe nacyo cya FPR DMI kiradika ku itariki ya 8 Gashyantare rero, kiti umugabo wa Idamange wumvikanye mu mvugo zipfobya Jenoside, yitandukanije nawe. Ibuka yo isaba ko akurikiranwa. Aho turi ku itariki ya 8 Jonathan. Urumva uko nyine bumvise avuga nyine ku bibazo by'u Rwanda, ataranavuga iriya mpuruza yo ku itariki ya 15. Tariki ya 31 gusa n'indi audio yakurikiyeho. Tariki ya 8 bamwanjanye bamuteza umugabo. Aho ntacyo bikwibutsa Jonathan, bamuteza umugabo we nk'uko baguteje muri Munawe Martin muri Rwanda Day i London, noneho nawe akakwihakana. Uraza kugira icyo bivugaho. Bahita bajya mu muryango, bakawujagajaga nyine, bagateranya umuryango, bakagerageza kukwangiza no kwangiza umuryango wawe wose ukungana. Icyo kintu ni ikintu nyine uzi ubugome n'aba Jenoside y'abantu nyine ku buryo bwose yumva ko bamutangiye rugikubita bati umugabo wa Idamange wumvikanye mu mvugo zipfobya Jenoside yitandukanije nawe, Ibuka yisaba ko akurikiranwa. Aritike gatangiye ivuga ngo Idamange Iryamugwiza Yvonne uvuka mu karere ka Kamonyi hashize iminsi akoresha imbuga nkoranyambaga agatangaza amagambo arimo menshi agaragazwa nk'apfobya Jenoside yakorewe Abatutsi, nk'aho yavuze ko imibiri y'abazize Jenoside
iri mu nzibutso yabaye igicuruzwa. Ibyo nawe warabivuze kenshi Jonathan, tugishinga ishyaka RNC, nuko bagakomeza ngo umugabo we yitandukanije n'amagambo ye. Enjeniyeri Mabumba Oswald, umugabo wa Idamange, asigaye aba muri Sudani y'Epfo, yifashishije Instagram maze yamagana ibyatangajwe n'umugore we babyaranye kane. Ati impamvu nanditse ibi ni ukumenyesha abantu bose ko umugore wanjye Yvonne aherutse kujya mu ruhame akanenga guverinoma y'u Rwanda ku mbuga nkoranyambaga. Ibi ni ibintu namagana nivuye inyuma nk'umugabo n'umubyeyi w'abana be. Nagerageje kumugira inama mu rwego rw'umuryango ku nzira mbi ari guhitamo, ariko ntiyigeze yakira inama zanjye. Mabumba yavuze ko ibyo yavuze ari amagambo ye ku giti cye, ko we n'abana ari abaturage bakunda u Rwanda batari kumwe nawe mu murongo yafashe. Jonathan rero article irakomeza nyine bagakomeza bakavuga ngo akiga ari umugore. Urumva bamutangiye hashize icyumweru gusa kimwe gusa asohoye inyandiko ya mbere. Nyine uraza kubivuga nyine ubisanishe n'ibyo bagukoreye baguteza muri Munari Martin muri Rwanda Day London. Dukomeze gatoya toye Rutindi Rushyashya ngiyi. Iyo nako ni bimwe byose yari ikinyamakuru Igihe ni bamwe, ni bimwe barakomeza na article ndende cyane ivuga nyine kuri uwo mugabo we ngo ukuntu yitandukanije nawe. Urumva bagiye mu muryango aho kureba ibyo bitekerezo byo akavuga bati ibitekerezo birakocamye hanga, bagiye mu muryango. Aha ntitwanakwibagirwa kuvuga izindi nkotsa ngo ziyita ngo ni intore barimo ba Marie Immaculée Ingabire, uriya ngo ushinzwe kurengera abantu n'ibiki byose no kurwanya ruswa, nawe ukuntu yaje akifata ku gahanga gatuka umukobwa batanga namuhoye ubusa mu by'ukuri, yerekana ko ahakwa ariko bisanzwe bizwi. Nuko rero ubwo 15 ibyo twamaze kubyumva bagiye muri iyo menyanyira ngo iyo ntuza wumvise tumaze kumva mu kanya, ngo menya nyirabayazana n'amateka n'imiterere ya Idamange irya Mugwiza Yvonne, menya byose amavu n'amavuko. Mu yandi magambo ayo mavu n'amavuko ni umuhutukazi, ni mubi mu yandi magambo. Hari rero nk'uko twanabyumvise aho ngaho muri iyo audio, bananditse article nanone ni Rushyashya ku itariki ya 13 mbere gato yiriya audio yasohotse ku itariki ya 15, noneho bagahitana muta muri yombi icyo gihe. Rushyashya yongeye kumwikoma nanone ku itariki ya 13, dore yagize iti ishyiraho amafoto ya Ntaganda na Ingabire Victoire na Jambo na Sigre ya Jambo Iceberg. Noneho muri article ifite ino nyito igira iti bamwe mu bakoresha amahani Idamange Yvonne barazwi: Ingabire Victoire, Ntaganda Bernard, abana b'abajenosideri bibumbiye muri Jambo Iceberg, na bamwe mu banyamakuru bakorera mu Rwanda. Abanyamakuru bakorera mu Rwanda bagiye banabavuga bikoma nabo bagatanazi n'abo bagatanazi. Jonathan rero ngira ngo urumva Rushyashya kangura yo muri kino gihe urwipfuye yagira iti amakuru Rushyashya ifite gihamya arerekana ko wa mugore Idamange Yvonne wadukanye gupfobya jenoside yakorewe abatutsi no guharabika ubuyobozi bw'u Rwanda asanga nk'ubucuti bwihariye n'abo mu mitwe y'iterabwoba bitegura kugira nabi abanyarwanda. Muri izo nkoramutima za Idamange Yvonne harimo Ingabire Victoire wanafungiwe ibyaha nk'ibyo Idamange yagombye gukurikiranwaho, Ntaganda Bernard uhora wiyitirira ishyaka PS imberakuri kugira ngo ashobore kwitwa umunyapolitiki utavuga rumwe n'ubutegetsi maze avuga ibyo ashaka. Hakabamo rero n'abayoboke ba Jambo ASBL bakomoka ku bajenosideri, bakaba barahagurukiye guhakana no gupfobya jenoside yakorewe abatutsi, ariko mu by'ukuri bagambiriye gutagatifuza ababyeyi babo bayiteguye bakanishyira mu bikorwa. Urumva rero Idamange nyine ukuntu bagenda bamwambika byose bakamushyira za Jambo atazi atanazi.
ati kuri aba bose hiyongeyeho abanyamahanga batifuriza icyiza u Rwanda n'ikimenyimenyi umunyakanadakazi Judy Rever uhora mu bikorwa bigoreka amateka y'u Rwanda yabaye uwa mbere mu gushimagiza amahomvu ya Diamond Yvonne. Abandi bashyirwa mu majwi ni bamwe mu banyamakuru bahagarariye ibitangazamakuru mpuzamahanga mu Rwanda. Uwaduhaye amakuru afite ibimenyetso bifatika bimwe banze kubivuga we ni za VOA na za BBC ngo bamwe mu banyamakuru bahagarariye ibitangazamakuru mpuzamahanga ntibavuze ibyo ari byo ni za BBC na VOA. Ati uwo muntu usanzwe atanga amakuru yizewe yatubwiye ko hagati y'Ugushyingo 2020 na Mutarama 2021 Idamange yagiye mu rugo kwa Ingabire Victoire inshuro nibura enye, ahurirayo na Ntaganda Bernard, abanyamakuru Gatanazi Etienne, Warrior Talk na Decibel na Eric bagira ubusa w'ijwi rya Amerika. Muri iyo mibonano Idamange muri iyo mibonano Idamange Yvonne yagishaga inama izo nshuti ze ku bijyanye n'umugambi wo gusebanya yari yaratangiye gutegura, maze abo bari kumwe bamubwira ko ibyo akora ari ikimenyetso cy'ubutwari kandi ko akwiye gukora amateka. Jonathan bamugize ko nta bwonko agira, yashutswe. Ejo baramujyana kumuteza cya gishinge nk'ibyo bakoreye barafinda Jonathan. Ngo abanyamakuru ngo baba barijeje Diamond Yvonne kuzamuba hafi, bakajya batangaza ibyo yavuze kandi bakazamutabariza igihe byaba bimuviriyemo ibibazo. Ngo hibukwe ko mu mwaka wa 2006 Ingabire Victoire yavugiye ku maradiyo arimo BBC, Ijwi rya Amerika n'indi radiyo yo mu Buholandi ko leta y'u Rwanda icuruza amagufa, ikaba yanga bacitse ku icumu kuko ababaga mu Rwanda mbere ya 1994 bose bafatwa nk'interahamwe. Ngo ibi nabyo idamangirirwa abisubiramo. Jonathan, ko nawe wabivuze ibyo byose muri 2010, hari wari wabigutamitse? Hari Victoire Ingabire mwari mwahuye? Hari abanyamakuru mwari mwahuye? Ijambo ryo Jonathan. Urakoze muvandimwe Joseph. Ibyo bintu bya Rushyashya n'ibyo binyamakuru by'igihe mu by'ukuri ni amashami ya DMI, nta nubwo ari n'ibinyamakuru nyakuri, ni ibinyamakuru bivuga ibyo FPR DMI iba yabahaye, ni abakozi bayo bagomba nyine gusebanya. Ariko noneho izi ngengabitekerezo za FPR DMI yubakiyeho mu by'ukuri ni ingengabitekerezo zirimo urwango rukabije. Twajyaga tubivuga kenshi, ukabona abantu ntabwo mu by'ukuri babisobanukirwa neza. Ariko noneho kuva abacikacumu rya jenoside yakorewe abatutsi bari mu gihugu, ndetse na bamwe mu banyamakuru bigenga bamaze kubona ukuri, babasha gutumira abantu. By'abanyamakuru nta nubwo bo mbaveba, kuko abanyamakuru batumiza abantu bakavuga ibitekerezo byabo. Ntabwo rero umunyamakuru hari aho bahuriye n'ibitekerezo by'uwo yatumiye. Ibyo ngibyo byo ni n'ubuswa bwa Kigali yo kutemerera ibitangazamakuru ngo bireke abantu bavuge ibyo batekereza. Ariko noneho reka tugaruke kuri iki kibazo cya madamu Idamange Iryamugwiza Yvonne, kuko iki kibazo cyashyize hanze mu by'ukuri ubundi ibyajyaga bivugwa n'abantu bari hanze batari mu gihugu imbere, kandi noneho biravugwa n'abacikacumu bagaragaza akababaro kabo. Akababaro kabo aho kugira ngo bakumve, bakabahemba kubica no kubafunga. Ibyo nibyo Kizito Mihigo yazize.
yazize indirimbo ye igisobanuro cy'urupfu. Burya ntuzanashakira ahandi. Urupfu rwa Kizito burya inkomoko yarwo ni kuri iriya ndirimbo, kubera ko yasabaga ubumwe n'ubwiyunge no kugira ngo abahutu bishwe cyangwa se n'abandi bantu bishwe bahabwe uburenganzira bwo kwibuka ababo no kuvuga akababaro bagiriwe. Ari nabyo uyu mudamu Idamange yavuze mu by'ukuri ntabwo ari bishyashya, ahubwo ni uko byamaze kubyimba mu mitima y'abacikacumu bari mu gihugu imbere, kugeza aho baturika bakavuga akababaro kabo, kugeza aho banagezaho harimwo n'abiciwe n'abasirikare ba FPR Inkotanyi, nk'uko Karasira Aimable yabitangaje avuga ko umuryango we ababyeyi be cyangwa se bamwe mu muryango we bishwe n'abasirikare b'Inkotanyi. Ubundi ibyo bintu nitwe twabivugiraga hanze tuvuga ayo mateka kuko tuyazi, twayabayemo, bikaba ikibazo cyo kuduhiga hano hanze. Ariko noneho kubona aka kababaro kagezaho uyu mubyeyi Idamange agezaho avuga ati nubwo mfite abana banjye bane nkaba mfite umuryango, ntabwo umuryango wanjye uruta igihugu, ntabwo umuryango wanjye uruta abanyarwanda. Ubu butumwa ibyo abantu batinya kuvuga bitumye mu mitima y'abanyarwanda batavuga babaye ibiragi, ngiye kubivuga mbigitambo cyabo, mbigitambo cya demokarasi. Uyu mudamu ni intwari itangaje ku buryo nk'uko twabivugaga mu kiganiro ubushize, yamaze kugera mu mateka y'u Rwanda. Bamwica, bamufunga, bamugira bate, ariko Idamange, Kizito Mihigo n'abandi ari abishwe cyangwa bakiriho bakibasha kuvuga na Karasira Aimable, ni abantu bazajya mu mateka y'u Rwanda, babaye intwari gutinyuka guhaguruka bakavuga ibitekerezo byabo imbere y'inyamaswa z'inkazi zirya abantu. Ikibazo cya kabiri gikomeye cy'ikinyoma cya FPR-DMI, nk'uko imungu y'ikinyoma n'urwango byamaze gushegesha politiki y'abanyarwanda cyangwa se imitima y'abanyarwanda. Umuntu wese uvuze ibitagenda mu Rwanda akavuga ku bijyanye na jenoside bamugira umuhutu. Icyo kibazo cyo kuvuga ngo umuntu uvuze ku bitagenda bamugize umuhutu, ibyo bivuze iki? Icyo bivuze ni uko mu by'ukuri abahutu iriya FPR-DMI Kagame ibafata nk'abajenosideri bose, bagatinya, ari nacyo cyazanye kuvuga ngo bakuyeho amoko kugira ngo bapfubiranye umuntu wese wagerageza kuvuga ku iyicwa ry'abahutu bishwe n'icyo gisirikare cya Kagame. Uku gupfukirana, gushyiraho amategeko y'uko ugize icyo avuga bamuhindura umujenosideri, bamuhindura upfobya jenoside. Noneho rero bimaze kubabera umusaraba, kuko noneho biravugwa n'abatutsi, noneho ubu nabo barimo barabashakira, kandi abatutsi b'abaresikape b'abacikacumu barabashakira ibyaha ngo by'ingengabitekerezo ya jenoside. Idamange aravuga ku bijyanye n'amagufa. Ibi bintu nabivuzeho imyaka myinshi, nerekana ko no mu muco nyarwanda amagufa y'abanyarwanda cyangwa se y'abantu, imibiri y'abantu itamanikwa, ishyingurwa. Iki kikaba ikibazo gikomeye kuri Idamange, kuko yabivugiye imbere yabo bumva ntibabasha kubyihanganira. Ni nayo mpamvu bagerageje kunyica, banyirukaho birabananira, kuko Imana
yanjye itari yantanga mu maboko y'izo nyamaswa. Idamange yashiritse ubwoba, avuga ibiri mu mutima we, avuga n'ibiri mu mitima y'abanyarwanda. Video nakoze muri 2013 mvuga kuri ibi bintu by'amagufa y'ababyeyi bacu n'abavandimwe bacu n'inshuti amanitse hariya muri buriya bubati bw'inzibutso. Naho niyo nigeze kuvuga nerekana uburyo ayo magufa bayataburura bakayaronga bakayasiga imiti ngo atagira. watanze urugero rw'ababyeyi bawe n'abavandimwe mwari mwarahambye mu cyubahiro bakabataburuza ku ngufu. Watanze n'urugero Jonathan. Yes. Ubundi bajya kotsa igitutu umuryango wawe ngo baze bakwamagane nk'uko nyine bakora nyine ubugome bwinshi cyane Jonathan. Rwose ibyo ngibyo wanakwibaza utese nanasobanuye ko n'imbwa iyo wasanze yaguye aho imbwa zipfira ku muhanda cyangwa imbwa bazikuraho bakazishyingura, ariko wabona biriya bintu Joseph, biriya bintu ni trauma, ni agashinyaguro batera trauma mu bana b'abanyarwanda no kwigisha urwango hagati y'abana bavuka nyuma ya jenoside. Bagenda babereka bati dore nk'abana b'abahutu bati dore ibyo bene wanyu bakoze, byose bakabyitirira ubwoko. Abatutsi bakavuga bati muramenye dore abahutu bazabamara, dore ibyo bagize imiryango yanyu. Urwo rwango babiba nirwo twamye twamagana. Nta nubwo unakurikiye mu by'ukuri ukareba uru rwango rw'aba nazi bo muri FPR-DMI, ukareba uburyo umuntu ugerageje kuvuga kuri iki kibazo cya jenoside akavuga kuri biriya bintu by'amagufa ari mu bubati hariya, wakwibaza utese ni iyihe mpamvu ituma uwo muntu bahita bamushaka mu icyaha ko ari umuhutu? Ari nayo mpamvu bagiye gushaka ibintu by'inkomoko za Idamange baza baterateranya aho ngaho ngo bumvikanishe ko ari umuhutu. Bivuze ko ari umujenosideri, bivuze ko atari umunyarwanda, ari umuntu ukwiye kumanikwa. Donc génocide égale umuhutu, umujenosideri égale umuhutu. Wakwibaza utese abahutu bapfuye banishwe na mbere yuko jenoside itangira, abahutu bapfuye tukiri mu ntambara kuva 90. Nagiye mbitangaza inshuro nyinshi, yaba muri training wing Nyakivara, Gishuro, Karama, Gabiro, yaba abishwe mu ntambara mu bitero, abishwe Byumba, Ruhengeri, Gisenyi, Gikongoro, Butare, Kibuye, Cyangugu, Kibungo. Ukibaza utese abo ngabo bo ntabwo ari abanyarwanda? Ubwo ubivuze abaye umujenosideri. None ubu ngubu babuze umurongo kubera ko abatutsi batangiye kugaragaza uko kuri, ahubwo bitege n'abandi bazaza bavuge, ntibafungura imiryango ya gereza, batyaza imipanga yabo bice, kuko ntabwo bazabamara. Ntibazahagarika abantu kuvuga, ntabwo bazabica ngo babamare. Ibi bintu bigomba guhagarara. Nkaba rero muri make nashimira cyane mu by'ukuri abantu batanga ibitekerezo byabo bashiritse ubwoba, naho ibyo bivuga ngo
nta moko ahari, amoko arahari, hari amoko yacu y'abahutu n'abatwa n'abatutsi, ayo ni amoko asanzwe ntawe uzayakuraho. Wumvise Rushyashya aho yibasiye Yvonne, noneho yahawe uburenganzira bwo kunayakoresha, ariko wasubira mu baturage wabivuga wundi atari uwa DMI bamubamba, bamushyiraho icyaha cy'ingengabitekerezo y'ubwoko n'icyo gupfobya jenoside. Noneho hakagaruka iyi ngingo y'ikibazo urebaho aba bantu babera abasazi mu mutwe, ngo Yvonne idamange rya Mugwiza ngo yasurwaga na Madamu Victoire Ingabire, ngo agasurwa ngo na Gatanazi Etienne wa Rio Talk TV, ngo agasurwa n'Umubavu TV, Karasira Aimable Ukuri Mbona, noneho hakaza Ntaganda Bernard, noneho bashyizeho n'umunyamakuru wa Voice of America Eric Bagira ubusa. Icyo bishatse kuvuga hano cyane cyane baribasira Ingabire Victoire ko ari muri kiriya gihugu, bakaba baramufunze bakamufungura. Niba Ingabire arwanya leta akaba akorana n'imitwe yitwaje intwaro n'abapfobya n'abagira, kuki batamufunga? Hari amategeko se ntiyafunguwe, kuki batamufata ngo bamusubizemo? Bernard Ntaganda bavuga ngo ariyitirira ngo ikinyamakuru, ngo ariyitirira ngo ikinyamakuru, ariyitirira ikinyamakuru ari we wagishinze, ari we nyirawo. Ishyaka yashinze, ishyaka nako ishyaka ariyitirira ishyaka yashinze, bakariya Mukabuna. Ntabwo bari mwambaye kuko ishyaka Yosefu ni ibitekerezo n'izina, ntabwo baritwaye kuko aracyarifite, niwe warishinze, niwe warizanye n'ibitekerezo bye. Abandi batwara iryo zina, bagatwara iryo zina, ariko iryo zina ni Bernard watangije ishyaka, ni nawe nyiraryo, ntibashobora kurimwambura. Tugane ku musozo, tumaze isaha irenze. Hari icyo nagira ngo nkwibutse tugere kuri Rushyashya. Ugeze kuvuga uti training wing, wayivuze mu kanya uvuga ko bayiciraga abahutu, niba numvise neza niko bimeze. Ariko ugeze ikinyibutsa ko banabiyenzagaho nyine abo babicanye, bari barize kwicana nyine, mwebwe muje gusa ngo muje gutabara igihugu, nyine kuza guhindura ibintu mu Rwanda, abanyarwanda bakabana, ariko bafite umugambi mubisha nyine. Basigaye berekana, noneho basigaye byarabananiye guhisha. Babitaga ba Jean Claude Jonathan, babitaga ba Jean Claude, abacitse ku icumu. Yes, yego, babita ba Jean Claude ngo bagushotore nyine, ngo Jean Claude, kugira ngo nyine uvuge bagukubita agafundi. Aha rero muri Rushyashya ni bene abo ngabo, ntabwo ari kudushotora, ni amazina yagaragazaga ko turi abo muri francophone, abantu baturuka donc bataturutse mu bihugu by'abangorofone, impunzi. Urumva? Noneho kuvuga ngo abatutsi bari i Rwanda basigaye mu gihugu, bafatwaga nk'abahutu bari mu gihugu. Yego, nta gaciro twari dufite natwe, babonaga uri umututsi ariko bakubaraga nk'umuhutu, bakibaza ngo kuki utahunze. Icyo nashaka kugeraho Jonathan ni uko nyine naho muri Rushyashya bari barakoresha abo ngabo, abo batutsi b'abafrancofone babaye mu Rwanda. Reka nkubwire, Rushyashya yahanzwe na Jean Gualbert Burasa, akaba ari umuhungu wabo wa Kameya Andre, ni nawe wamwigisha iby'itangazamakuru. Kameya Andre yarazwi cyane, urabizi, nyakwigendera Imana muri ruko bidashira, wari umupere, afite ikinyamakuru cyitwaga Rwanda Rushya, cyari kizwi cyane, kirengera ku mugaragaro abanyarwanda muri rusange, ariko abatutsi ku buryo bw'umwihariko, kitabisha rwose, ariko kibikora mu buryo bwumvikana rwose, buvuga ukuri.
noneho Jean Gualbert uwo nguwo burasa nyine se wabo Kamere niwe wamwigishije nyine iby'itangazamakuru muri icyo kinyamakuru cye rushye Rwanda rushya. Noneho nawe muri mwaka wa 2000 ahimba kino kinyamakuru Rushyashya. Nawe yabanje kujya ajya mu buroko bamukubita mu buroko bageza bamushyira ku murongo nyine aba nyine yemera kuba yambwa babwira kuruma batiruma uyu nguyu ikamuruma. Yaje no kwitaba Imana ku itariki ya 11 z'ukwa gatanu 2020. Ni ukuvuga ko hagiye gushira umwaka ntabwo urashira. Ngo azize indwara Jonathan. Nabyo muri noneho rero ikibazo no kubabaza bakubiseho undi muntu nawe witwa nde tunaziranye witwa Jean Lambert Gatare. Jean Lambert Gatare ntabwo umuzi, we ni umuhungu mwiza rwose w'umucikacumu wakoze mu binyamakuru binyuranye kuri za radio televiziyo y'u Rwanda, kuri muza ibari Isango TV. Umunyamakuru mwiza rwose w'umunyamwuga, umuhungu turaziranye, ahantu twahuriye akora muri za Arusha, nanjye ndarusha hariya. Udasa nyine arangije hashize iminsi 6 gusa. Hashize iminsi 6 gusa uyu Jean Gualbert burasa ngo yitabye Imana ngo azize indwara. Hashize iyo minsi 6 bavuga ngo yasengo ngo bamusimbuje Jean Lambert Gatare avuye mu buyobozi bwa radio televiziyo Isango Star. Hano ikinyamakuru nk'ikiriya kibaye ikinyamakuru gisanzwe kidatunze na nyiracyo bimugoye kubaho, ariko kurumva umuntu avuye ku buyobozi bwa Isango Star TV ari umuyobozi wemewe, umunyamakuru de reference abantu bemera, ngo agiye gufata Rutindi Rushyashya Jonathan nyuma y'iminsi 6. aho wumva nyine baba bariho babikora ibyo ari byo ko ari Jemaye ku mugaragaro. Bahajyanye ubwo ku musimburo Jean Lambert Gatare nk'umunyakibuye umucikacumu. Muri yandi magambo rero abacikacumu bagiye byamagana kenshi ari uwo Jean Gualbert nyine ngo azize indwara. Jean Gualbert burasa ari uwo Jean Lambert Gatare bamushimbuje nyuma y'iminsi 6 gusa. Yari umunyamakuru uyu nguyu, we yari kuko Jean Gualbert burasa we ntabwo yari umunyamakuru uciritse udafite capacité rwose tugaragara, yari mu rwego rwo hasi. Ariko Jean Lambert Gatare ni umunyamakuru w'umuhanga, ubona rwose yagiye muri Rushyashya. Iyi ngiyi iri bivuga ya mahano Jonathan, iyi Rushyashya nyine ko hagiye gushira umwaka yirimo, yayijyanwemo birumvikana. Mu yandi magambo barakoresha abacikacumu mu kwangiza abandi bacikacumu Jonathan, kandi wagiye ubyamagana. Ijambo ni ryawe. Urakoze muvandimwe Joseph. dusoza kuko tumaze kurenza igihe. Komeza Jonathan. Ibi bibazo rero madamu Idamange yavuze by'aya macakubiri ni ibibazo bimaze igihe twabibayemo kuva FPR inkotanyi zitera u Rwanda, icyo gisirikare twarimo. Ibi byose muboneye amacakubiri niko yarari, ni nabyo byagiye bivamo kugenda hicwa abasirikare bakuru babonaga ayo mahano bayamagana bakagenda babica. Ni nabyo byabaye na nyuma y'intambara igihugu kimaze gufatwa, hagiye hapfa abantu benshi, ndetse n'abari mu bakuru ba FPR abenshi baricwa abandi barahunga. Aha rero ibi bibazo byose turimo tubona ntabwo ari ibibazo bishyashya, ahubwo ni ibibazo bimaze kurenga imitima y'abanyarwanda, kugeza aho havuka abantu nk'aba Idamange, hakaza abantu nk'aba Karasira, hakaza ibi binyamakuru biha ijambo noneho umuntu wese ushobora gutanga ibitekerezo bye, ari byo binyamakuru bya Rio Talk, cya Gatanazi Etienne, cy'Umubavu TV. Noneho kubera amahano ya Kigali yamenyereye ikabisanisha noneho na Ingabire Victoire na Ntaganda Bernard, kubera ko ari abawopoza bukuri muri kiriya gihugu. Ibi rero icyo bivuze ni iki?
icyo bivuze ni uko ibyo FPR yagumije ibeshya ikinyoma cyamaze kunanirwa, esikariye cyarimo yarahagaze. ubu abantu ntawe ucumba ibinyoma byabo, ahubwo bitege impinduka zigiye kuzaza, kuko Kagame we yapfuye mu mitima y'abanyarwanda kera, yarabanukiye. aha bavuga ngo Yvonne ngo yaravuze ngo Kagame yarapfuye. Kagame asanzwe yarapfuye mu mitima y'abanyarwanda, yarabanukiye, yabateje akaga gakomeye. n'ubu abantu bararwana n'ibibazo bya Kagame. aha nkaba ngira ngo mbwire abadukurikiye batwumve rwose, batwumve. Abanyarwanda nibareke amacakubiri ashingiye ku nzangano z'amoko, ku nzangano z'uturere, no kuri iki kibazo cya jenoside, ko Kagame yakoze jenoside ku bahutu n'igisirikare cye. utwo dutsiko twa bamwe muri abo basirikare twakoze jenoside ku bahutu. barabashutse bahanura indege, bamaze guhanura indege bari bazi neza ko MRND isanzwe ifite urwango ku batutsi, iri bwijugunye mu batutsi kica, noneho bo bakabona uburyo bwo gufata igihugu bakica n'abahutu uko babishaka, kuko n'ubundi bari basanzwe bica n'ubasanze kubafasha mu ntambara. nkanswe noneho kuba babonye inzira. abatutsi mu Rwanda FPR ntiyazanywe no gukiza abatutsi. abatutsi babaye ibitambo, baba urutindo. FPR yambukiraho ifata ubutegetsi, irangije yubakisha ubutegetsi bwayo inkingi ya jenoside, kugira ngo ibugire intwaro yo kurasa buri muhutu wese uvuze ikitagenda cyangwa se uharaniye uburenganzira bwe. abadukurikiye babyumve neza, ni nabyo turwanya uyu munsi wa none. ni nacyo cyaduhagurukije kugira ngo dushyireho Rwanda Truth Commission. uko kuri kujye hanze, ukuri Rwanda kumvikane, buri wese avuge igitekerezo cye, kandi buri munyarwanda ahabwe uburenganzira bwo kwibuka umuntu we yabuze mu mfu nk'izo ngizo za jenoside yakorewe abatutsi na jenoside yakorewe abahutu. twe twemera, n'ubwo abandi bavuze induru ngo bategereje ko Loni izayemeza. twebwe ibyakorewe abanyarwanda twarabibonye n'amaso yacu, ntawe dusaba kugira ngo atubwire uko tubyita. uko niko kuri, kandi niko kuzatubatura nitwemera uko kuri. uyu muti ukarishye tukawunywa, tugafatana mu nda, tukabwizanya ukuri, nicyo kizungu Rwanda. nkaba ndangije ngira ngo mushimire Joseph, kandi nihanganishe uyu muvandimwe, umuryango w'uyu muvandimwe wiciwe muri South Africa ejo bundi. uyu Bamporiki ejo Abdallah n'abandi bose babuze ababo, kandi twifatanye n'umuryango wa Kizito Mihigo twibuka uyu mwaka bamwishe, kandi dusabe PRDM ihagarika ubwicanyi bwayo no gutoteza abanyamakuru no gutoteza abavuga ukuri. nkaba ndangije mbifuriza amahoro n'imigisha y'Imana. murakoze. urakoze cyane Jonathan. inshuti muduteze amatwi, cyari ikiganiro imungu y'ikinyoma n'urwango muri politike nyarwanda, igice cya 5, aho twashyize ahagaragara dutanga ingero, dushyira ahagaragara intwaro za FPDM tugomba guhangana nazo, arizo ikinyoma, ubwoba, ubwicanyi, amacakubiri, gukinagaza no guhoza ku nkeke. ibyo byose rero tugomba kubirwanya, kandi tugomba no kubirwanya muri opposition, kuko uko mu rusyo akoma n'ingasire niko dukora. mwari kumwe nanjye Joseph Ngarambe hamwe na Jonathan Musonera. nshuti mwari muduteze amatwi, ijoro ryiza aho bwije, ni n'igitondo cyiza n'umunsi mwiza aho bwakeye.
turinganje yagiterekana n'ubukombe imbaraga tubungiye gufatanira urwambo rimuha urugamba rukomerera rubanda nitwe nkari ndi kumwe n'imparirwa mahinya rutitinywa rwo mu ngabo z'imbere umuhungu bataba ari twima yica bitwara kuri mashiga ndavuga ubukombe bw'ihiniza ruti ndabubwira rutomo ndavuga rushanga rw'amaboko urugamba tuwanye n'izahanirwa mwana Ngange rwayumba ndavuga imanzi y'amazima rubaririza ndavuga rugira intambara ku mubiri n'indi nkuru yabahisemo nkayitera ntiyigenga indi ntore zerekana igihumbi dore cumu rugenzi umunega dore mugenzi wa runego dore urwego rw'umwungera gutabaye gutakomerwa muri kimanzi itabara rubonera dore rubaririza n'indi dore rugira intambara ku mubiri kira uringange uringange uriya guterekana n'ubukungu imbaraga tuzungiye gufatanya